hano turi kumwe ni team mu rwego rwo kwibuka abacu bazize hari ya mu gatumba twari dufite abakinnyi bakinaga ubundi kandi bari bafite imishinga myinshi cyane yo kwiteza imbere muri ekipe yabo rero nimwe mwasigaye ndibaza kuko mwazagerageza mugakora ibyo abatambutse bakoze itimu ya twegerane yari itimu izwi cyane Buvira yari izwi mu gatumba yarakinye cyane rero ndibaza kuko mwebwe musigaye muzagerageza gukora ibishoboye ibishoboka byose kugira ngo timu ya twegerane ntikibagirane muri ariya mazina yose mwumvishije bavuze rero reka nsabe Masengo umwe mu bakinnyi batumye muri ekipe ya twegerane agira icyo yavuga ku rwibutso rwa ekipe twegerane kuri uyu munsi uko mpinga amaze kubivuga njyewe nabaye kapiteni wa kepu twegerane imyaka gutangira 2004 kugeza nako gutangira 2002 kugeza 2004 nicyo gihe twahunze tugera hariya mu gatumba twari dufite abakinnyi bazi gukina cyane ndetse imace ya nyuma twakinnye yari imace mwibuke twakinnye gatumba santere dukina na ekipe twegerane yitwa kurajya mu kambi ari kuwa kabiri nibwo twabuze umukinnyi wacu witwaga Ngwabi iyo mace yabaye umukinnyi bora kuri iyo mace twakinnye cyo gihe aradutambuka harimo n'abandi bari bakunze itimu yacu barayifana kandi bakadukontribua ku bintu byose twashakaga ndetse mwagendaga mukongora n'amafumu bagore bakaduheza nani akabara dufite ni akabara ko umukinnyi wacu twabuze ngo abi yari umudefenseur number 4 ariko ntabwo twari kumwibuka kuko icyo yadusigiye ikintu kigaragaza kuko yari akunze itimu yacu natwe nubwo twagira tubanyika turatarabihugu turatsakana ariko kuba twarahuye hano mukagira bonere ko mwibuke twegerane umwe bw'abana batoya nkamwe nubwo harimo abantu bakoze kidamu ndavuze ariko icyo nababwira ni uko twe turashaje nubwo mwe mubikomeza twe tuzasapotinga hasi hose hazobere ibirori muzamukira ntimukavuga ku Masengo kuko yari abaye twegerane nangwe muzamube twegerane kuko natwe twarayikoreye nangwe muyikorere wenda mwogire icyo mugeza murakoze cyane sawa reka nimba hari umukinnyi umwe muri mwebwe abakinnyi uyu munsi ufite nimba hari icyo yavuga uyu munsi ibutso nimba hari icyo ushobora kuvuga sawa twebwe nka kajenerasiyo nshyashya turashimira abatangije twegerane uyu ni umuhango tuzadukomeza dukora turashimira abadutangirije kuva kera twabonaga abakinnyi nka ba Masengo n'abandi nka ba Grahariya bari hehe twarababonaga ni abantu twarega twubahaga baduhagarara mu rwego rw'abanyamurenge baduserukira twifuzaga kuba nka ba Masengo nka jenerasiyo nshyashya dushaka yuko iki kintu uyu muhango nicyo twifuriza abandi abaduhagarariye ko badusapotinga kugira ngo uyu muhango ukomeze noneho uzabe ubutaha uzaba ari ikintu kiri byene organize kugira ngo abantu bagire ko dushimiye abantu bose babyitabiye imana ibafashe mwese murakoze cyane abakinnyi mwese mwibuka abacu badusize twongeye kubahumuriza ubundi kandi tubasaba kugira ngo muzakomeze rero mugire ibintu byiza ndatangara iyo nibaza buri gihe abakoze aya mahano ya jenoside yo mu gatumba bakanabyemana bakabyikubita ku mitima bagenda be the games impfubyi n'abapfakazi bagahora mu gahinda badafite uwo baragatura tituzatuza tituzaceceka kandi tituzabibagirwa kuzageza ubwo igihe ababikoze bazashirwa ku mugaragaro turibuka abapastori turibuka abaririmbyi turibuka ababyeyi turibuka inzirakarengane turibuka n'abandi bose bapfuye bazira uko baremwa aho mwavuye imana izaturemera mose si mu ndirimbo si no mu magambo gusa ntituzabibagirwa tuzahora tubibuka birababaje ndavuga ngo wari uhari hari ku wa gatanu saa zine z'ijoro
minsi cumi n'itatu kwezi kwa munani bibiri na kane turangije gufungura bamwe dutaramye abandi baryamye abazi babaje neza baje baririmba bavuga indimi zitandukanye ikirundi kinyarwanda kibembere ipurero n'ingaraha bavuga ibyari ku mitima yabo ngo imana ishimwe ko ibagabije Tintambi yarimo abanyamurenge bose birengagiza yarimo abafurero ababembe abarundi bari batahutse Yeah.